Ubugiraneza bwa Nyamutegerakazaza bwatumye umwana we w'umuhungu abona umugeni yari yaramushakiye. Uyu ni umugani, igice cya mbere. Kera habayeho umugabo witwaga Nyamutegerakazaza. Yari atuye Gihinga na Gihindamuyaga. Yashatse umugore, uwo mugore nyuma y'iminsi mikeya aza gutwita. Hafi yo kubyara, uwo mugabo aza kurwara, afatwa n'indwara iramuzehereza. Uwo mugabo yafashe icyemezo, ahita ajya mu bapfumu kugira ngo amenye ese imbere ye hameze ute. Nuko ageze mu bapfumu, bamubwira yuko rwose nta gihe afite gihagije cyo kubaho, ko agiye kuzapfa muri iyi minsi mikeya, kandi ikindi akazapfa atabonye ko umwana we batwite. Ibi bintu Nyamutegerakazaza yarabyumvishe, bimushengura umutima, yibaza ukuntu azabigenza, yibaza n'ukuntu agiye gupfa atabonye ko umwana we. Ndumva agahinda karamwishe. Gusa Nyamutegerakazaza, nubwo yari agiye gupfa muri iyo minsi, ntabwo yacitse intege, ahubwo yashatse ukuntu yafasha uwo mwana, akamuteganyiriza kugira ngo azavuke ibintu byose bimeze neza. Nibwo Nyamutegerakazaza yafashe ubushyo bw'inka, ihene n'intama, amasaka n'impu n'impuzu nyinshi, ashaka n'abakozi bo kumutwaza, ubundi ajya gusabira umwana we w'umuhungu uzavuka. Mwibuke, ibi byose Nyamutegerakazaza yari ari kubikora kubera ko umupfumu yamubwiye yuko atazaramba, azamara igihe gitoya. Ibi byose akabikora kugira ngo afashe umwana we uzavuka, azasange ibintu byose yarabiteguye, yaramushakiye umugeni, yaramukwereye, kugira ngo nazaba umusore atazabura umuntu umusabira cyangwa se akabura umubyeyi wamushakira umugeni. Namwe mwa babyeyi mwe, bino bintu bibabera isomo kugira ngo muzajye muteganyiriza abana banyu mwabyaye. Uwo mubyeyi Nyamutegerakazaza, mu nzira agenda, ubushyo bw'inka, amatungo menshi n'ibindi bintu, agiye gusabira umwana we uzavuka, agiye kumusabira umugeni, yaje guhura n'ifuku yafashwe mu mutego, ubundi arayitegura, ayiha n'amasaka, irarya, irahembuka. Iyo fuku yaramushimiye, iramushimira cyane pe, uburyo ayifashije n'ukuntu ayikijije inzara. Imubaza izina rye, uwo musaza nawe ayibwira ko yitwa Nyamutegerakazaza. Iyo fuku yaramushimiye, inamubwira yuko ibintu ayikoreye izabimwitura mu gihe kiri imbere. Uwo mugabo Nyamutegerakazaza yakomeje kugenda, ageze imbere ahura n'imbeba zashonje ziri no kurya ibyatsi. Ubundi izo mbeba zibonye yikoreye amasaka, ziba zigize ifemba, niko guhita zimubwira ati: "Wa mugabo, watubabariye rwose ukadufungurira." Uwo mugabo agize impuhwe, azihereza ku masaka, impu n'impuzu, zirajya, zirahembuka. Izo mbeba niko guhita zimubwira ati: "Wa mugabo, witwa nde?" Uwo mugabo azibwira ko yitwa Nyamutegerakazaza. Izo mbeba ziramubwira ati: "Wa mugabo, rwose utugiriye neza, iyi neza utugiriye tuzayikwitura." Uwo mugabo Nyamutegerakazaza yakomeje urugendo, akomeza kugenda, ageze mu ishyamba mo hagati ahura n'intare ishaje, intare itagishoboye guhiga. Iyo ntare yari yashonje, niko guhita imubwira ati: "Wa mugabo we, rwose wambabariye ukafungurira." Uyu mugabo Nyamutegerakazaza n'impuhwe nyinshi ahita afata akamasa kari karimo, ubundi ahita agahereza ino ntare ishaje. Mu gihe ino ntare ishaje itari yakahuranya ngo ikarye, ihita ibaza uno mugabo ati: "Wa mugabo, ubundi witwa nde?" Uyu mugabo nawe yatangiye kuyibwira, yibwira ko yitwa Nyamutegerakazaza, akaba aturutse Igihinga na Gihindamuyaga, akaba aje gukwera umwana we ukiri mu nda utari wavuka ngo amushakire umugeni. Iyo ntare ishaje ikimara kumva ibyo uno mugabo ari gushaka, yaramubwiye ati: "Wa mugabo, burya n'ibyo biri kukugenza? Emwe, iturize, uwo mugeni uzamubona. Imana ikugenda imbere," kuko yari ayigiriye neza. Uyu mugabo Nyamutegerakazaza yakomeje kugenda nk'ibisanzwe, ageze imbere ahura n'isazi n'ishwima. Isazi ziba zimusabye kumu kugira ngo zinyunyuzemo ibizitunga, naho ishwima zo zimusaba ko zashwitura ibirondwe biba byafashe ku matungo. Ubundi uno mugabo ahagarika abari bamutwaje, arababwira ati: "Nimwe muretse sha." Ubundi uno mugabo Nyamutegerakazaza yubahiriza ibyo zino sazi zimusabye n'ishwima. Ubundi zihembutse zitangira kumubaza ati: "Niko wa mugabo, ubundi witwa nde?" Uyu mugabo nawe atangira kuzibwira ko yitwa Nyamutegerakazaza. Ubundi zino sazi ziramubwira ati: "Wa mugabo, utugiriye neza, iyi neza utugiriye tuzayikwitura." Nuko Nyamutegerakazaza n'abikorezi be bari bamutwajije bakomeje urugendo. Mu nzira bagenda, baje guhura n'umugabo wari uvuye mu rugo rwe. Uwo mugabo nawe yari afite umudamu utwite. Nyamutegerakazaza amubonye aramusuhuza, atangira kumwibwira no kumubwira ikimugenza. Uwo mugabo yarabyumvisha agwa mu kantu, amubwira ko nta mukobwa afite, ko nta mukobwa afite ukuze wose wo gushyingira. Uwo mugabo akomeza kumubwira ko iwe nta mukobwa uhari rwose, ko ari we wenyine hamwe na madamu utwite. Nyamutegerakazaza akimara kumva ko uno mugabo afite umudamu utwite, ahita amubwira ati: "Wa mugabo we, tuza, umukobwa ndi gusaba ni uwo nguwo n'ubundi nyina atwite, kuko umuhungu wanjye nanjye ntabwo yari yavuka, aracyari mu nda ya nyina." Nuko ndi kugira ngo umushakire umugeni, azavuke asanga umugeni we ahari, byari kuzamurushya, byari kuzamugora. Uwo mugabo yumvishe umukobwa Nyamutegera akazaza ashaka, yumva rwose ataruhanyije, ko ari nko gufata umubyare w'insina ubundi ukawugurisha nk'igitoki gikuze. Ukumva rwose ibyo bintu ntawe utabikora. Uyu mugabo rero yaremeye, aravuga ati: "Zana izo nka, zana izo nka, njyewe umugeni ndamukwemerera." Ako kanya Nyamutegera akazaza arakwa, asabira umuhungu w'umugeni, ubundi rwose ubukwe buraba. Emwe, ibintu bigenda neza kubi, bigenda neza cyane.